Kana kapaju. Ya. Toto mwana wanje umeze neza ko mbona igishimo byakurenze uzi ko ari ubwa mbere nkubonye wishima bigeze hano. Mama, njye narabikubwiye abantu bose bankenda bo mu rusisiro ngomba kubemeza. Kagira inkuru rero mwana wanje uzabemeza ute rero? Mama, naciye kuri nzabasengereza yicara iruhande rw'imodoka ndayije ndamubwira ngo nkubwira guhaguruka uhaguruka, nkubwira kwicara wicara, mubwira ndetse yuko nabaye n'umbuje pe ko niyibeshaga kopfura ndibuye kumufunga. Aho mwana wanje ariko uzi ko uzarinkorera ubu utangiye kwigira umusirikare none ahangaha kugiye kuzaneza abantu bo mu rusisiro. Hoya mama, nagira ngo batazajya bamenyera hano mu rusisiro. Urabizi nzabasengeriza yajya ku matwi yawe ayitendekaho neza neza. Nashatse guca agasuzuguro kugira ngo atazongera kumenyera muri karitsiye mama. Aha mwana wanje reka nkubwize ukuri nushaka ujye ugenda gake kuko iyi si ntisakaye batazaguhemukira mwana wanje. Bantu mwese mukurikiranye Tutu na Rito kora share na subscribe kuri YouTube channel yanyu Tutu Wacu Katuni.